icyambere tukigikora ubushake bw'Imana ni ubwa busharire cyakabiri hitamo neza hitamo televiziyo ureba hitamo indirimbo wumva indirimbo zacu zo mu Rwanda ziba zirimo ubusambanyi zo mu Rwanda rwa gasabo ntago ari urundi ntago ndimo turimo turavuga za channel o sinzi na channel o ikibaho dukura twa twarebaga channel o na MTV sinzi na can you imagine hitamo hitamo ibyo uzimya ntago ama site yose baya clickaho hitamo choose hitamo neza hitamo niba ushaka gusa na Kristo Is it easy or
Shiva,
Donc tu n'as qu'un écouva, kuru duere kumungoma kumnyabiri ni chend. Le cas du sommet, n'izina Jésus Christ, niwa wa Jésus kango amen. Biro kango Mose, amanuka umusozi Sinai, wafashe mu maboko ibyo bisate byombi biriho ibihamya cyangwa se biriho ijambo. Ngo nuko amanutse uwo musozi, ngo ntiyamenya yuko mu maso he harabagiranishijwe nuwo bavuganye umva bivuga ngo ntiyamenya yuko mu maso he harabagiranishijwe nuwo bavuganye ku murongo wa 35 bibiri ravuga ngo abisiraeli bakareba mu maso ha Mose ngo bakabona harabagirana oh haleluya imana igwe kurabagirana mu izina rya Yesu Kristo bivuga ngo amen bivuga ngo Mose wagasubizaho cya gitwikirizo akagezaho yongera kuvugana n'Uwiteka amen bene data gusa na Kristo cyangwa se kugera ikirenge mu cya Kristo niyo ntego yacu igiterane uyu mwaka gusa na Kristo i verse uyu murongo dusomye wa 29 uraryoshye mu buryo butangaje biravuga ngo Mose ngo yarabaniri ngo yabashe kurabagira mu maso ngo mu maso ye harabagiranishwa nuwo bavuganye bibiri kavuga icyatumye ngo mu maso harabagirana Mose yavuye ku musozi ngo afite ijambo ry'Imana afite ibihamya
afite amategeko imana yari yamuhaye ariko ntago yari afite amategeko gusa n'ubuzima bwe bwari bwahindutse mu maso ye harabagiranishwa n'uwo bavuganye n'isengesho ry'umutima wanjye by'ukuri kugira ngo muri ibi bihe byanezeza ijuru muri iyi minsi itatu imana igiye gusa na Kristo imana uzumve Kristo avugana nawe nurangiza use nawe uzarabane uzaraba mu maso bazarabagirane hase nka ha Kristo ariko si mu maso gusa umuntu yasana Kristo agakunda nka Kristo umuntu yasana Kristo akababarira nka Kristo umuntu yasana Kristo akiyangana nka Kristo umuntu yasana Kristo akagenda nkuko Kristo yagendaga ese bizadusaba iki nibyo tuzatuganira muri iki gihe cyanezeza ijuru kubera yuko hari igihe umuntu atinda hantu agasa nibyaho hantu n'ukunaho hantu hasa kera ndi umwana bajyaga bantuma gushesha nkajya gushesha nk'imyumbati gushesha murabyumva gusesha umenye ariko bavuga sinzi bavuga gushesha cyangwa gusesha gusesha gusya nkagenda ku rusyo kuri mula nahagera nkasanga uriya muntu uri gusya yaseye nk'imyumbati kubera iki kubera ko yatinze muri iyo myumbati agafata kuleri y'imyumbati ari marasye bijye bibaho sibyo gusa hari igihe umuntu ashobora kwinjira mu gikoni agakaranga agasohoka mu gikoni akinjira muri saro ariko igikoni ntikimusohokemo akinjirana muri saro wa mukarango wose yagera muri saro wa muhumuro wawe yatinze agasanga afite nawo umva nutindana na Yesu uzahumura nkawe nutindana na Yesu uzasa nawe oh birashoboka gusa na Kristo n'umuhamagaro w'itorero kugira ngo duse na Kristo inshuro zirenze 13 mu gitabo muri gospels cyangwa se mu butumwa bwiza Yesu asaba itorero ngo muse na Kristo abivuga kenshi ngo nkurikira gera ikirenge mu cyanjye yasanze Matayo ari umukoresha w'ikora arambwira ngo nkurikira ubutumwa bwiza bugitangira muri Matayo 9:9 ariko si byo gusa n'ubutumwa bwiza bujya kurangira mbere yo gusubira mu ijuru abwira Petero mu gice cya 21 cya Yohana aramubwira ngo nkurikira inshuro nyinshi n'umuhamagaro tubona w'itorero w'Imana ku itorero cyangwa si ku bantu b'Imana kugira ngo duse na Kristo Imana irifuza yuko abantu nibakureba bakubonamo Kristo nitwe turi Imana irimo ngo urabagirana muri je isimenye yuko uriho ndasenga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo Imana yagurutse aba mama yagurutse aba papa yagurutse urubyiruko yagurutse abashumba yagurutse abagabo b'Imana basanande na Kristo kandi birashoboka Imana isaba abizeye Kristo bose kugera ikirenge muki Yesu yaravuze muri Yohana igice cya 8 aravuga ngo jewe Yesu ndu mucyo w'isi ariko arongera avuga muri Matayo 5 ngo namwe muri umucyo w'isi mu yandi magambo niwegera Kristo uzahinduka umucyo nkuko nawe ari umucyo yaravuze ariko kugira ngo ibyo bishoboke ngo njyewe ndi umucyo w'isi ngo hanyuma ngo unyizera wese akankurikira nazagenda mu mwijima akagira gute akankurikira akagira ikirenge mu cyanjye agashinga aho nshinguye cyangwa se akankurikira abizera Kristo bose basabwa gusa na Kristo sabizera Kristo gusa abakorera Imana bose Yesu yaravuze nanone mu gice cya 12 cya Yohana ku murongo wa 25 aravuga ngo umuntu wese nankorera ngo ankurikire ukorera Imana wese abakeneye gufatira model abakeneye gufatira icyitegererezo abakeneye gufatira igipimo cy'ubusabane bwe kuri Kristo kugira ngo amukurikire niko yavuze ngo umuntu wese nankorera ankurikire ntagarabizera gusa ntabwo arabakorera Imana gusa n'abarushye n'abafite agahinda Yesu asaba yuko kugira ngo bakire agahinda kabo basa nawe yaravuze muri Matayo 11 aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe mumeze mute ngo nimuze munsange ndabaruhura ngo ariko munyigireho learn from me so munyigireho murebe ibyo nkora namwe mugere ikirenge mu cyanjye munyigireho aravuga ngo kuko noroheje mu mutima ngo kandi ndi umugwaneza biravuga ngo kandi namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu munyigireho muse nanjye gusa na Kristo n'umuhamagaro
uri kuri twebwe Kristo yavuze ngo duse nawe incuro ziruta izo yavuze ngo tumwizere ntago bivuze ko kumwizera atabidusabye no yarabidusabye kuko ubugingo buhoraho nuko abantu bakumenya nuko bamumenya bakamwizera ariko ntago birangirira muri gardienne ntago birangirira gusa mu kumwizera ukeneye gutera ikirenge mu cya Kristo ukagenda usa nawe ugahumura nkawe ugatindana nawe abantu bakureba bagasanga usa na Kristo kandi gusa na Kristo ntago bivuga kugenda wambaye ikanzu nkuko yayambaraga nkuko bajya batwereka mu mafilme cyangwa gusa na Kristo ntago bivuga gutereka ubwanwa nkuko yabuterekaga oya wakwibaza ikibazo kivuga ngo ubundi niba ngomba gusa na Kristo niba ngomba kugira ikirenge mu cya Kristo Yesu asati ndagira ngo uyu munsi tuze kureba ibintu bikeya byadufasha Benedat bizansa biki niba nshaka gusa na Kristo niba Imana impamagara kugira ishusho nk'iya Kristo bizansaba iki Yesu yuzuye imbabazi Yesu yuzuye urukundo nanjye ngomba kuzura imbabazi nanjye ngomba kuzura urukundo ariko se bizansaba iki kugira ngo nze na Kristo nibyo nifuza ko tureba mu magambo makeya kuri uyu mugoroba reka nsome ijambo ry'Imana byanditse muri Yohana iki cya gatandatu ndabavuga ibintu bitatu gusa Mani mfashe vuga ibintu bitatu gusa bidusaba ko turi kwibaza ikibazo go gusa na Kristo ese bizansaba iki ibintu bitatu nifuza kuvugaho Yohana iki cya gatandatu 38 Yohana gatandatu Bibiliya iravuga ku 38 uyu ni Yesu wavugaga aravuga ngo kuko ntavanywe mu ijuru ngo no gukora ibyo nishakiye ngo ahubwo nazanywe no gukora ibyo wantumye ashaka reka subiremo kuko ntavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye ngo ahubwo nazanywe no gukora ibyo wantumye ashaka ikintu cy'ambere nifuza kuganira namwe icyo bizadusaba kugira ngo duse na Kristo nuko twiga gukora ubushake bw'Imana nubwo bwaba bushaririye nubwo bwaba buruhije kuvuga ubutumwa bwiza ni kimwe mu bushake bw'Imana yewe ntukwiriye kugira isoni ntukwiriye gutinya urungano ngo baraguseka ariko gukora ubushake bw'Imana ni kimwe kigaragaza ko abantu bagenda biga gusa na Kristo ufite naje gusanga nsanga ubuzima bwa Gikristo waburezima mu bintu bibiri gusa ubuzima bwa Gikristo wabushyira mu nteruro ebyiri gusa intero ya mbere ni ukumenya ubushake bw'Imana intero ya kabiri ni ugukora ubushake bw'Imana ibindi byose utamenye ubushake bw'Imana ntushobora kwiga gukurikira Kristo ariko kumenya ubushake bw'Imana no gukora ubushake bw'Imana ni samari y'ubuzima bwa Gikristo hari inkuru numvishe y'uyu abagabo babiri bigaga muri université ni inkuru yabayeho pasteri wayivuze yahuye nabo abasore babibirikaga muri universite ya Khartoum muri Sudan barabayisilamu barangije baravuga ngo reka dufate igihe dusome Coran dusome na Bibiliya bamara umwanya basoma Coran basoma na Bibiliya bageze hagati bari bavuga ngo reka tuyisome tuyirangize Coran yose tuzayirangiza ndetse na Bibiliya tuzayirangiza bageze hagati umwe muri bo witwaga Muhammad ari gusoma Bibiliya arafatwa umuriro w'Imana uva muri rya jambo ry'Imana winjira mu buzima bwe arahinduka aravuga ngo menye yuko irari ijambo ry'Imana nta muntu wamubwirije yes uvuga ngo amen nta muntu n'umwe wamubwirije Muhammadi arakizwa arangije ajya kubibwira iwabo yumva ari ibintu byiza mu kubibwira iwabo ntiyarazi ko yishyize mu kaga baravuga ngo ibyo bintu wagiyemo byibagirwa baramuca bamusiba muri famiye bagira ngo wenda zisubira Muhammad yanga kwisubira bamwukuraho umurage heritage yose bagomba kumuha cyangwa se umurage bagomba kumuha wo muri yo famiye barawukata ariko Muhammad yanga kwisubira avuga ngo no uyu Yesu nabonye atanga amahoro aruta y'amafaranga atanga uyu Yesu nabonye atanga amahoro aruta uyo umurage ushobora gutanga barangije bamuha polisi islamike yo muri Sudan bamuha igipolisi gishinzwe kureba ko abantu bagendera ku mahame ya Kiisilamu barangije baramumuha Muhammad baramutortura polisi ya iramufata imukoresha iyica rubozi imukura minzara ari muzima batamuteye anesthesie baramukubita
kugira ngo yihakane Yesu baramufunga igihe kirekire nyuma yabo baza no kumutera icumu bagira ngo yapfuye bamusiga yapfuye ariko yanga kwihakana Yesu noze nibaza ikibazo kivuga ngo ni gute umujene wiga muri kaminuza ni gute umuntu ufite ejo hazaza ashobora kwemera gupfira ibyo yizeye aho kugira ngo abyihakane nsanga uwo muhamagaro wo kugira ngo umuntu abereho Kristo muri ubwo buzima yemere kubabara ku bwa Kristo ntago wahawe Muhammad gusa ubwo wahawe twebwe twese twizeye Yesu Kristo twakwemera tukamupfira niba dusa nawe hari umudamu w'umunyakenya yanditse igitabo mu bihe bya East African Revival mu myaka ya 50 barabizi yigeze kuba ububyutse bize East African Revival ubyutse bw'abayigahini muri 36 hagati ya 34 na 36 ukaza gukomereza Uganda ukaza gukomereza muri Kenya mu myaka ya 50 icyo gihugu byinshi bya biri muri independence ndetse na no muri Kenya bari buri muri independence umudamu w'umunyakenya ntago ari umunyakenya umudamu yanditse témoignage ku byutse bwari buri muri Kenya umudamu witwa Dorothy Smoker yanditse igitabo icyo gitabo cyitwa ngo Ambushed by Love God's Triumph in Terror's Kenya cyango se ngo nafashwe n'urukundo muri Kenya yiterabwoba avugamo matemoignage yabayeho avugamo evangeliste yitwa Ezekiel Njiru wabaga muri Kenya muri cyo gihe muri Kenya hari abakoloni bari abongereza bari bakolonije Kenya ariko hari n'izindi ngabo z'aba Maumau abitaga ba Maumau barwanyaga abo bakoloni cyangwa se abazungu bashaka kubirukana muri Kenya ariko bakarahiza abarwanyi babo bakavuga niba urumu Maumau cyangwa uri umunyakenya ugomba gukora indahiro y'amaraso yari indahiro ivuga ngo nubona umuzungu uzamwica biremewe kumwica hanyuma abantu muri yo East African Revival abantu babarokore benshi barakizwa harimo uyu evangeliste witwa Ezekiel Njiru umu captain cyangwa se umuntu wari uyobora urugamba rw'aba Maumau aramufata wari we urugamba rw'aba Maumau witwa ngo General Kimbokali aramufata arangije aramutortira aramubwira ngo icyo tugusabye ni ukukora indahiro y'amaraso nkuko bayitaga the oath of blood gukora indahiro y'amaraso uvuge yuko nubona umuzungu uzamwica nubona umuzungu cyangwa uzaturangira twebwe tukajya kumwica kubera ko turi mu rugamba rwo kubohoza Kenya Ezekiel Njiru ngo amusubiza muri aya magambo y'icyongereza amubwira ngo though I die I will never take the oath. Well, I have taken the oath of Jesus Christ and I'm satisfied by his blood. Aramusubiza ngo nubwo napfa ngo nago nzarahira iyo ndahiro yanyu. Ngo kuko ngo namaze kurahirira Kristo rimwe na rizima ngo kandi amaraso ye arampagije. Aravuga ngo nimunyica azandokora ariko natanandokora nzajya mu bwami bwo mu ijuru. Evangeliste Ezekiel Njiru baramukubita bagira ngo yapfuye nanone ariko ntago yapfuye nyuma yaje kubaho ariko statement yari yarakoze iratangaje ikomeza kubaho bene data n'ikindi bonda babwira kugira ngo tugere ikirenge mu cya Kristo bizadusaba ko twishyura ikiguzi cyo gukora ubushake bwe niyo bwa babushariza ubu Kristo ntago ari idini ryaje kubera ko abantu batangiye gusa oya ubu Kristo bwabyawe n'amaraso y'abantu bemeye gupfira ibyo biringira dukeneye generation yongera kwibutswa yuko gusa na Kristo hari icyo bidusaba nubwo byaba kumena amaraso yacu tukemera tukoyamena kandi bumve twebwe narubwe iby'Imana idusaba ari ukumena amaraso bamwe muri twebwe iradusaba ibintu byoroshye wendera gusaba kureka umukopine muryamana iminsi yose wo mwahuye wendera gusaba kureka kwiba amafaranga ya kese ukoramo wendera gusaba gukontrola ururimi rwawe ukareka gusebanya cyangwa se ukareka amatiku iragusaba ibintu byoroshye ariko wiyemeje se kwishyura ikiguzi bisaba kugira ngo use na Kristo uraza kubyiyemeza Imana itugire neza yongere yagurutse abantu bamenya ko hari ikiguzi gusa na Kristo yaravuze ngo mwikorere umusaraba wanjye munkurikire umusaraba bivuga iki umusaraba cyari giti abaroma cyari igihano abaroma bari barashyizeho kugira ngo bakoreshe icyarubozo ariko umuntu atari icyarubozo gusa banamushyire kumugaragara kuri public yuko ari umuhemu
bakamutambagiza Yerusalemu yikoreye umusaraba bagenda bavuga ngo dore uyu ni umujura cyangwa se uyu ni umwicanyi. Igihe rero Yesu yavuga ngo buri wese ushaka kunkurikira, ushaka gusa nanjye, ushaka kugera ikirenge mu cyanjye yikoreye umusaraba we, yaravuze ngo abishyire ku mugaragaro, avuga ngo naho ndiho naho napfa nziko nkurwa n'umukiza kandi namaramaje kujya imbere. The cross before me, the world behind me. Niyemeje kugera ikirenge mu cya Kristo. Reka isi yose ibimenye yuko namaramaje, nta bya none, nta bizaza, nta rupfu, nta bamarayika, nta na kimwe cyaza nandukanya n'urukundo rwa Kristo. Haleluya. Imana iduhagurukiriza abantu batari abarokore bo ku munwa gusa, bemera kumenya yuko ubushake bw'Imana nubwo bwaba bunyuranye n'ubushake bwacu, priority zabo ubushake bw'Imana niko tuzaba dusa na Kristo. Na ubundi tuzitwa ba Yohani umubatiza, twitwe amazina ya Ezekiel cyangwa se Esaya, ariko tube kure y'ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana, the will of God. Bibiliya iravuga ngo mu gitabo cya Luka igice cya 22, niho hantu honyine nabonye ubushake bwa Yesu bwanyuranye n'ubushake bw'Imana. Luka 22 ku murongo wa 42, ari Getsemani. Byari bibabaje, byari bigoye. Abateoloji baravuga ngo kari agahinda kenshi ngo ku buryo iyi mitsi yaturitse, iyi mitsi yo mu mutwe iraturika ngo amaraso arameneka. Zaragahinda kenshi, ariko aravuga ngo ku murongo wa 42, Bibiliya iravuga ngo data ngo nubishaka undenze iki gikombe, nubishaka undenze iki gikombe, ariko bye kuba uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Barokore bene data ba Kristu abari ahariho hose muherereye, mureke twoye kwijandika mu by'isi, twemere gukora ubushake bwa data. Yaravuze ngo unkurikira unyizera azahondi ankurikira ngo yikorere umusaraba we. Yesu aravuga ngo bye kuko nshaka bibuka ushaka. Nibutse ya nkuru yaba abahungu batatu b'Abaheburayo turabazi, Meshake, Shadrake na Abednego. Iyo usobanuye neza ugasesengura iriya nkuru ukayiga neza, bari abahungu b'Abaheburayo bari bafite hagati y'imyaka 14 na 17. Bari bakira abajene igihe bakurwaga i Babiloni. Umwami Nebukadinezari yari umugome, ingabo z'Abakarudaya zari abagome cyane, zajyaga zifata umuntu wahemutse bakamuzirika ku ifarashi, barangiza ukuguru kumwe bakaguzirika ku ifarashi n'ukundi kuguru bakaguzirika ku yindi farashi, barangiza ifarashi bakazikubita zikiruka. Aba bahungu b'Abaheburayo bakiri i Yerusalemu bumvise ko Nebukadinezari ateye barasenga, baravuga ngo mana dukize Nebukadinezari. Ntiabakize, barabafata, barongera barasenga bavuga ngo mana reka ubwo badutwaye i Babuloni byibura tuzagira ubuzima bwiza. Abasesenguzi ba Bibiliya bajya bavuga yuko bari abahungu babagize inkone, bajya bavuga ko kubera ko iyo babatwaraga ibwami, ariko ntabwo byanditse muri Bibiliya, ariko niko abascholars bavuga. Barasenga wenda bavuga ngo mana bo kuki tugira inkone, ariko babagira inkone. Byasaga nk'amasengesho yabo atarimo arasubizwa. Ariko umunsi umwe Nebukadinezari ahagarika ishusho ye, statue mu kibaya, aravuga ngo nimwumva ijwi ry'imyirongi, mukumva amakondera, mukumva ibikoresho byose bisakuza, mwese muramye kiriya gishushanyo. Bashobora kuvuga ngo mana waraduhe mu kihe, ariko ubushake bwabo nubwo butari bwarubahirijwe, nubwo bari babatwaye contre leur gré cyangwa se batabishaka, nubwo hari amasengesho yabo atari yarasubijwe, banze kwiyanduza ngo ngiye rwose ngo natinze none Abdul Karim araje ngo arantwaje. Ye nago amenye Imana yawe, mureke bene data, mureke two kwiyanduza nubwo ubushake bwacu butabwubahirijwe. Meshaki, Shadraki na Abednego barabafata babajugunya mu itanura ry'umuriro. Ariko mbere yo kubajugunya mu itanura ry'umuriro, umwami abaha chance, aravuga ngo this is the last chance, dore bahaye amahirwe aje ku plateau. Gusa nimupfukame, nubwo mwakoraga fente gusa nimupfukame, ubundi njyewe ndabareka.
bari batatu ndategeza ko bahagaze imbere ye uko ari batatu bakavuga ngo Imana yacu ibasha kudukiza umva igikomeye ni igikurikiraho ngo nubwo kandi byamera gute ye Imana yagurutse barokore bameze batya ubwo nubwo Imana itadukiza tuzakora ubushake bw'Imana nubwo twaca mu muriro tuzakora ubushake bw'Imana Nebukadinezari aratanga aravuga ngo nubwo itadukiza ntago tuzaramya igishushanyo ntandubwo tuzagikora na gatoyi babajugunya mu itanwa ry'umuriro murabizi bahura na Yesu uhura n'abakozi b'Imana bemeye kwishyura ikiguzi gisabwa cyo gusa nawe araza umuriro awuhindura picnic batangira kugenda bya bindi byari bigiye kuba twika bihinduka chauffage hano hanze hari akoje none reka hano bihinduka nk'inzu irimo ka air condition uvuga ngo amen ariko niki ndimo ndavuga bene data ubushake bw'Imana buri wese agira Getsemani kabisa buri wese agira ahantu ubushake bwe bunyuranye n'ubwa data buri wese nasobanukiye ko muri ubu buzima buri wese azagira ahantu Imana igusabe gukora ikintu kitajyanye n'ibyo ushaka buri wese agira kuri Getsemani icyo ndi kubasaba ni iki bene data mureke niba dushaka gusa na Kristo commitment twiyemeze muvuge ngo amen twiyemeze ndaje kubivuga mu kanya kwiyemeza gusa na Kristo uvuga ngo byo kubuko nshaka bibe ukushaka niko niyo kriteri ya distance Kristo mu bandi bose babayeho Yesu yakoze ubushake bw'Imana a la lettre Imana idufashe tuba abakristo bakora ubushake bw'Imana icyo byadusaba cyose cyakabiri nifuza kubabwira nanone ese turi kwibaza ikibazo gusa na Kristo ese bizansaba iki icyakabiri bizadusaba bene data nuko tuziga gufata icyemezo mu buzima ubuzima ni uguhitamo uzahitamo film ureba uzahitamo kugura igitabo cyangwa kutagisoma cyangwa kutakigura ubuzima ni uguhitamo dutuye mu isi si nanone aha yuzuye amashwa ushobora guhitamo kureba ni mubizi se dufite za YouTube zingahe nangiye kuzivuga ariko murabizi hari YouTube nyinshi cyane hari imbere inyuma ku ruhande ibumoso hejuru ushobora guhitamo ibyo ureba now kimwe mu kintu kizatuma twiga gusa na Kristo nuko tuziga guhitamo kandi tugahitamo neza iriya nkuri ranyohera yo muri Luka 15:15 aho rino jambo neze zijuru rituruka umugabo umusore yari yakubiswe n'ubuzima arimo araragira ingurube akifuza kurya iby'ingurube ngo zasigaga Luka 15:2 atubwira ngo ahitamo uvuga ngo guhitamo yashobora guhitamo kwiyahura yashobora guhitamo kuva kuguma ngo mwiyarara ariko ahitamo arataha umva hano yohera rero ahisemo atashye ku 24 wa Luka 15 biravuga ngo se amubonye ngo aravuga ngo kuko uyu mwana wanje yari yarapfuye ariko kuko yahisemo yazutse kuko yahisemo yazutse uyu mwana yari yarazimiye ngo none dore yahisemo none yabonetse biravuga ngo nuko batangira kwishima amahitamo ye yatumye hawo umunsi mukuru mu rugo rwase amahitamo hari inkuri babaje beshi mushobora kuba mwarayibonye cyangwa mwarayumvishe mu mwaka w'1912 hari ubwato bwitwa Titanic ni ubwato bwari buri mu nyanja burimo burambuka bufi burayi bujya muri Amerika ubwo bwato bari barabukoze neza kandi bwari ubwato bukomeye ngo bwari burimo bwari bwarakoranywe tekinoloji yari igezweho icyo gihe ariko bamwe muri mwebwe muzi byabaye buragenda bugeze mu nyanja hagati buhura n'akabuye gato cyane karakabuye kitwa iceberg cyangwa se barafu yo mu mazi urubura rwo mu mazi ruragakubita hanyuma Titanic irarohama hanyuma hatangira kuza abantu bagendaga barohora abantu barimo bararohama hari ibintu byabaye icyo gihe muri uwo mwaka 1912 ndashaka kubabwira guhitamo kunari ngombwa
uriya musore yahisemo kugira ngo ukizwe mwahisemo yego cyangwa oyi yego now uko wahisemo gukizwa ushobora no guhitamo kwiyiriza muri 40 juru tuzatangirije ushobora no guhitamo gushaka amaso y'Imana ushobora guhitamo kumara amaso ushobora guhitamo kugira ibyo bereka carte rouge kuko gukizwa bivuga no opeshe bivuga no kucyaha yego kugukiranuka ntago bigenda na byombi ntago ushaka uba nka yahene itaho ubukwe bubiri ntago bikunda wazatanyuka now icyo gihe barimo bararuhora abantu muri Titanic bakoze liste ebyiri imwe liste ya mbere yitwa ngo the lost ababuri wirengero iyindi liste ya kabindi yitwa ngo the saved abo twabashije kurokora aho ngaho bagendaga babarohora waragendaga uzi ko ufite umwanda cyangwa se ufite umuvandimwe mu bwato bwa Titanic icyambere wagiraga kuri office wahita kujya kureba kuri ya liste zimanitse imwe yanditseho ngo the lost twabashije kwidentifia ariko tukabarohora wenda bashize mu buzima cyangwa tutarabona abazimiye ariko none ku rundi ruhande hari the saved ako karukara nyigishije uko mwiceye hano imana ishobora kutureba ikatubona mu moko abiri abahisemo gukurikira Kristo nabandi bahisemo kutamwizera bibiliya iravuga ngo dore nkize inzira ebyiri imbere yawe uhitemo hitamo inzira y'ubugingo cyangwa se y'umugisha cyangwa se hitamo inzira y'urupfu cyangwa se y'umuvumo no guhitamo ubuzima no guhitamo kugira ngo tubyarwe ubwa kabiri ni imbaraga z'umwuka wera zikora mu buzima bwacu ariko kugira ngo dukure ni amahitamo yawe wegereye Imana ku rwego wahisemo kuyegera reka mbisubiremo wegereye Imana njye nangazwe n'abarokore bavuga ngo iyo nsoma Bibiliya ndasinzira no ni choice wabihisemo ukumva biri normal ukumva biri normal ni amahitamo yawe ni amahitamo ushobora guhitamo kugira ibihe byo gusenga ushobora no guhitamo kwirirwa muri WhatsApp na Facebook bigira umumaro WhatsApp Facebook rwose no muri kiriya gitabo harimo chapitre ivuga gukoresha imbuga nkoranyambaga miliyari ebyiri z'abantu bakoresha byibura WhatsApp miliyari ebyiri baruta batuye muri Afrika na Facebook nuko ushobora kubikoresha mu ivugabutumwa ndabishyigikira rwose gukoresha ariko none ushobora guhitamo kwegera Imana ku rwego ushaka ariko icyo ndi kubabwira ni kibene data amahitamo yacu muri Titanic bari barashyize liste the lost and the saved muziko ni Imana itubwira ngo dore hari inzira ifunganye ngo kandi iyo nzira ni abantu bakeya bari kwinyuramo ariko ngo inzira ngari ibintu byo ngo twatwitse none reka tujye kutwika twibandukira muratwika mujyana mu nzira ngari hanyuma ejo uzabyicuza kuko wahisemo nawe uyu munsi ukabisarura ejo niki ndimo ndavuga bene data ndimo ndavuga yuko amahitamo atuma dusa na Kristo guhitamo bituma dusa na Kristo niyo mpamvu mbasaba uyu munsi niba wumva umutima wawe warasubiye inyuma niba wumva umutima wawe uri kure rwose yo gusa na Kristo uyu munsi uhitemo kumugarukira uyu munsi turaguha amahirwe yo guhitamo hari umuperezida w'umunyamerika ngo kera kiri umwana yagiye gukoresha urukweto yagiye kwa kordoniye ngo bamududere urukweto arangije ngo umukordoniye aramubwira ngo urashaka urukweto rusongoye cyangwa urukweto rufite kare imbere ngo perezida ambwira ati simbizi neza urwo nshaka umukordoniye aramubwira yaratara perezida ko yarakira umwana n'ubuhamya yanditse noneho ngo umukordoniye arangije aramubwira ngo ugende uzagaruke ejo ejo asubiye aramubwira ati wahisemo ndamubwira ati sindamenya neza icyo nshaka arangije aramubwira ati okay nabibonye urukweto nzagukora ndaruzi ngo aragenda amukorera urukweto rumwe umuguru umwe usongoye wundi muguru ari kare udasongoye aramubwira ngo iki nicyo gihano cy'abantu baheze mu mayira abiri ye nabarizo zajya wambara niki bene data ndi kubabwira nimo ndababwira ngo reka duhitemo Kristo muvuge ngo amen
duhitemo imana yanga abantu banga guhitamo uziko bibiliya ivuga ngo nibu ukiranirwa kiranirwa vre nibu urumunyabyaha umunyabyaha vre nibu ukiranuka kandi kiranuka vre reka nsoreze bene tata kucyanyuma cha kuvuga nanone natangiriyeho niba dushaka gusa na Kristo tuziga gutinana na Kristo umuntu asa nicyo yatinzemo nutinda mu kabari nibizagutangaze utangiye kubyina shyira magatege ukwanwiza yose kuberako ahusa ahutinda uzasa nabyo ni icyo ndi kubabwira bene data mureke duhinduke nka Mose Mose yatinze ku musozi iminsi 80 yagiye iminsi 40 irangiye asubirayo amanutse ngo asanga asa n'Imana nidutindana na Yesu mushiho uzashira nta muramyi w'umushiho oya nago bibaho nta muntu utindana na Yesu ugira inzika n'inzangano yabona save the date akatayisiba aba nabo amashyari kubera ko we bataragwa save the date oya tindana na Kristo uzuzura urukundo ibyishimo amahoro gukiranuka kugira neza ibanga riri mu gutindana na Kristo ibi bintu bitatu tubizirikana icyambere tukwiye gukora ubushake bw'Imana niyo bwa busharire cyakabiri hitamo neza hitamo televiziyo ureba hitamo indirimbo wumva indirimbo zacu zo mu Rwanda ziba zirimo ubusambanyi zo mu Rwanda rwa gasabo ntago ari urundi ntago ndimo turimo turavuga za channel O sinzi na channel O ikibaho dukura twarebaga channel O na MTV sinzi niba can you imagine hitamo hitamo ibyo zimya ntago ama site yose baya clickaho hitamo choose hitamo neza hitamo niba ushaka gusa na Kristo icya gatatu mwacyumvise tindana na Kristo nutumbira Yesu uzasa nawe bene data imana yaduhamagarira twese gusa na Kristo ariko hari icyo bidusaba ndabasaba kugira ngo duhitemo neza niturangiza twige gusa na Kristo imana iba umugisha kandi bagire imana bagire neza reka dukomere imana amashyi mu ijambo ryayo kamba sabe duhaguruke dusoze iteraniro ryacu